Ndagenda mbabwira ati twabuze aho twahera, ni agasafuriya, ni agasahane, ni n'agafoke. Ngo ni isafuriya. Isi safuriya, nimba ari isafuriya ndazifite, ntabwo isafuriya nyishaka. Aza n'amafaranga n'ubundi ntabwo twabona, nta mafaranga dufite, urabibona. Ahubwo se nicyo gikapu uzane n'iyi matera, urumva wowe ujya iwanyu n'undi ndabizi murakize. Wamenya ko wa muhungu ahantu hirya ariyo. Hariyo, nta kibazo. Tumeze ute, chérie? Meze neza. Ntacyo ufite igikapu, afite na matera. Nje gushaka uzi usanga. Uje gushaka? Siko nakubona biteganyaga nka nyuma y'imyaka 10, ni aka kanya. None se si twabiganiyeho? Twabivuganyeho, nabivugaga nadakomeje burya, numvaga nyine ko ari ibintu bizaza ejo kera, nko nyuma y'imyaka 10. Njye nari mbikomeje kuko nyine numvaga ari byo twabiganiyeho, nari nje nyine. Ariko noneho ntabwo nari mbyiteguye kabisa. Ese urabona koko urabona twabana nta n'amafaranga mfite? None urabona nanunguye pe, uje hariho ubukene, uje hariho ubukene burenze n'ubukene kabisa. Ariko twakwihangana tukaba mu buzima bwiza, ariko Imana yazadusubiza nyuma cyangwa Ibyo tutabonye mbere ubu nibwo tuzabibona koko. Twabibona. Ariko se chérie, ntabizi nyine twarakundanye pe, ariko ntabwo abana byari vuba kabisa. Ariko none ubwo ngubwo igisubizo ni wowe ugifite. Igisubizo n'ubundi ntabwo twabona, nta mafaranga dufite, urabibona. Ahubwo se nicyo gikapu uzane n'iyi matera, urumva wowe ujya iwanyu n'undi ndabizi murakize, ugende bagukubite nk'akamiliyoni uzane hano, simukize se mworoye inka, ibintu byose ni ahubwo nyaruka. Ajye kuyashaka muri basaza banjye, nzaza nyaza. Ntiwumva aho kabisa, umenya ubwenge. Chérie, nari nibagiwe Iki? kukubaza ukuntu amafaranga iwacu ninyazana tukayarya agashira uzantu, cyangwa n'ubundi nta mafaranga ushaka uzahita unyiruka? Ah, urashira, reka mubwire, nubwo yashira njye nzagutunga, urumva? Noneho kandi ayo mafaranga yabyaje umusaruro, tuba dufite amafaranga menshi, ntabwo azashira. Yego. Kandi ndakwizera. Chérie, sawa rero, reka nanjye ndabizi neza ko nanjye nzayabona, nicyo nari ngavuze. Ndabizi reka, iwanyu murakize, uzayabona kabisa. Sawa rero. Aho se buriya uzabona nkangahe? Nanjye ntabwo nzi umubare, bazagendera nk'umwana wabo. Ese uzababwira ngo iki ubundi? Yenze agenda kurya ati dore mfite umugabo, ariko nyine murabizi ko bari bazi ko naje no gushaka. Bari babizi. Ariko ndagenda mbabwira ati twabuze aho twahera, ni agasafuriya, ni agasahane, ni n'agafoke. Ngo ni isafuriya. Isi safuriya, nimba ari isafuriya ndazifite, ntabwo isafuriya nyishaka. Aza n'amafaranga. Ndagenda rero Reka nkubwire, buriya njyewe mba narabyiteguye, ntuvuge udusafuriya, ntuvuge amakanya, wumva niba n'amatora yizanye ibintu byose ni rungu, ngaho waka amafaranga, ntudukeneye, dukeneye gukira, chérie. Ariko chérie, ntuzame mukire. Ntabwo Ngiye nabikora. kugenda Chérie. mbaka amafaranga, nituyarya ukame mukire, uzame mukire. Chérie, ntabwo unyizera se? Ndakwizera, ariko uzambabarira, abagabo b'iki gihe namwe ntabwo muri beza. Humura, humura, nyizera, njyewe nta kintu kizakubaho kibi umfite. Ngiye kugenda, ninyabona ejo nzarara nkugezeho. Reba shaje, niko se, ejo wazayagwa, ndabizi wa mukecuru ye, umva afite ikofi n'ikitari ikofi kabisa. Nzarara nkugezeho rero, chérie, reka nahe njye gushaka amafaranga, kandi ndagukunda. Sawa. Si umwana yanjye koko, ko mwemerera amafaranga nzayakura hehe koko? Se koko ndayakura he mama ko nayo? Nzayakura hehe?